ngimana irebyo umutima iravuga ngo uyu muhungu ngiye kumuhamagara kubwo umutima mubonana ndamutoraga minsi yose mu bantu bose bo mu minsi bose barasaga bari bamwe nta wari uzi Imana ariko ngiye gutoranya mu uyu mugabo ngiye gutoranya mu uyu muhungu ngiye amuhamagara ku bwa cya cyifuzo horana ngagiye kumva yumva ijwi ngo riramuhamagara ngo Aburahamu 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 urakoze Uwiteka Imana nyiringabo urakoze byiringiro bizima urakoze mutanga bugingo urakoze Imana iriho yahoze izahoraho se umwami wacu Yesu Kristo Imana yakunze abari mu isi gatanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho ndagushimye ko wakoyeho umwijima ukazana umucyo ndagushimye yuko izuba waremye ngo ritegeka amanywa ryavuye icyubahiro ni icyawe Imana ndabigushimiye dore turagushyiho turi bazima kandi tuje imbere yawe imbere y'ubwiza bwawe cyo kuganira ijambo ryawe ryaremye isi rikandema rikarema iboneka n'ibitaboneka ariko ukadongo butware ukavuga ngo nimugende mubwiriza amahanga yose kandi wizera mu mubatize mwigishe kwitondera ibyo nabategetse byose ndi kumwe nawe kugeza ku mperuka y'isi urakoze Mana ubwo ngiye kuvuga ijambo ryawe ungirire neza mwuka wera abane nanjye kandi mwuka wera abane nabumva kugira ngo bumve kandi bumvire batunganire Imana kugira ngo bazagire iherezo ryiza ry'abakiranutsi ubugingo bwabo uburinde urupfu rwa kabiri urakoze wawera we urakoze byiringiro bizima urakoze mutanga bugingo ngaho kubiza kutugereza no kudufasha ni mu izina rya Kristo Yesu bisabye Imana data wa twese uri mu ijuru amina ye munsi nifuje kumva twaganira ijambo ry'itorero tuganire ku itorero itorero ataraya tuvuga taraya makominote tubamo itorero ritara umuriro wa Pentecote reka mvuge gutyo itorero ritara depuis itorero ritari restoration church ritari catholique ritari protestant ritari itorero ndashaka tuganira ku ijambo itorero rya Kristo Yesu itorero yego nibyo nayo tuyoboye abayobozi ba yose tuvuze nandi tutavuze buri wese bavuga ati nyoboye itorero rya Kristo undi akavuga ati nyoboye itorero rya Kristo nandi akavuga ati nyoboye itorero rya Kristo ariko ndagira ngo tuvuge ku itorero tuganire itorero rya Kristo noneho buri wese avuge ati ndi muri iryo torero cyangwa sindirimo kuko ibi ngibi murabizi Yesu twitirirwa twitwa abakristo ba Kristo ariko iri torero Yesu yavuze ko n'amarembo y'ikuzimu nawe yafunguka ntacyo yaritwara iri torero ryo shaka kutuganiraho itorero Yesu azatwara azahamagara abapfiriye muri ryo abapfuye ari abanyetorero bakazuka akohereza imibiri ubugingo bwabo bukaza gufata imibiri mu isi bakazuka bagasanganira umwami mu kirere abazaba bariho nabo bagahindurwa bakasanganira umwami mu kirere iryo torero niryo tugiye kuganiraho ngewe nawe twumve niba iryo torero koko turirimo twumve niba koko turirimo Yesu yaravuze ngo abavuga ngo umwami ntabwo aribo bazinjira mu bwami bwo mu ijuru si bo banyetorero ahubwo ngo abanyetorero ni ababivuga ariko bagakora n'ibyo data wo mu ijuru ashaka kuri ko Yesu yavuze ni abakora ibyo data wo mu ijuru ashaka ndagira ngo rero dusome amagambo y'Imana mu butumwa bwiza bwa Kristo Yesu uko bwanditswe na Matayo turasoma ibice byaho 16 dusome n'umurongo wa 18 reka wenda duhere ku murongo wa 13 duhere ku murongo wa 13 umutwe w'amagambo w'iyi Bibiliya afite uravuga ngo Petero ahamya ko Yesu ari Kristo umurongo wa 13 uravuga ngo nuko Yesu ajya mu gihugu cya Kayisariya ya Filipo abaza abigishwa be ati abantu bagira ngo umwana w'umuntu ndinde baramusubiza bati bamwe bagira ngo uri Yohana umubatizi abandi ngo uri Eliya abandi ngo uri Yeremiya cyangwa ngo uri umwe mu bahanuzi
arababaza ati ariko mwebwe ubwanyu mugira ngo ndinde Simoni Petro aramusubiza ati uri Kristo umwana w'Imana ihoraho Yesu aramusubiza ati urahirwa Simoni wa Yona kuko umubiri n'amaraso atari byo byabiguhishuriye ahubwo ni data w'umwiju murongo wa 18 uravuga ngo nanjye ndakubwira nti uri Petero kandi nzubaka itorero ryanjye kuri urwo rutare kandi n'amarembo y'ikuzimu ntazarishobora nzaguha imfunguzo z'ubwami bwo mu ijuru kandi icyo uzahambira mu isi kizaba gihambiriwe no mu ijuru n'icyo uzahambura mu isi kizaba gihambuwe no mu ijuru dusome urwandiko Paulo yandikiye itorero ryo mu Efeso turasoma ibice byaho bitanu dusome n'umurongo waho wa 27 dusome mu izina rya Kristo Yesu aryishire nida aryishire rifite ubwiza ridafite ikizinga cyangwa ubunkanyari cyangwa ikintu cyose gisa gityo ahubwo ngo ribe iryera ridafite inenge iryo ni itorero rya Kristo turangirize isezerano rikuru turangirize mu isezerano rikuru dusoma turangirize mu isezerano rikuru dusoma igitabo cya Esteri Nasoma igitabo cya Esteri ndagira ngo dusome igitabo cya Esteri ibice byaho turasoma ibice byaho bitatu turasoma ibice byaho bitatu n'umurongo waho w'umunani umutwe w'amagambo aravuga ngo Moridekayi asuzugura Hamani Hamani nawe ashaka kurimbura Abayuda dusome umurongo waho umunani haranditswe ngo hanyuma Hamani abwira umwami Hasowerusi ati hariho ubwoko bwatatanye bunyanyagira mu mahanga yo mu bihugu utegeka byose amategeko yabwo ntahura n'ayandi mahanga kandi ntibumvira amategeko y'umwami nicyo gituma ntacyo byunguye umwami kubihanganira umwami nabishima iteka ricibwe baryandike ko barimburwa nanjye nzatanga italanto y'ifeza inzovu nzihe abanyabintu b'umwami bazishyire mu bubiko bwe nuko umwami yambura impeta ku rutoki ayiha Hamani mwene Hamadata umwagazi umwanzi w'Abayuda umwami abwira Hamani ati ifeza uzihamanire kandi ubwo bwoko ndabuguhaye ubugire uko ushaka reka dusome n'ibice bine n'umurongo waho wa mbere abayuda barizwa n'itegeko ry'umwami babibwira Esteri nuko Moridekayi amenye ibibaye ashishimura imyambaro ye yambara ibigunira yitera ivu arasohoka ajya mu murwa hagati araboroga ataka ijwi irenga ry'umubabaro ajya imbere y'irembo ry'umwami kuko ari nta wabashaga kurinyuramo yambaye ibigunira kandi mu bihugu byose aho itegeko n'iteka ry'umwami ryageraga
byageraga habagaho umubabaro mwinshi mu Bayuda bakiriza ubusa bakarira bakaboroga kandi benshi muri bo biryamiraga hasi ku bigunira no mwivu. Reka tuganire kuri aya magambo numvise ariyo nshako yaje mu mutima ngo tuyaganire tuganire itorero. Itorero ni iki? Itorero abantu benshi muzagenda mubumva bavuga batari ko ni kubera ikibundi abantu basenga Imana y'abanyamahanga basenga iyo mana babamo ni Aburahamu na Isaka na Isirayeli kuki badasenga Imana y'abanyarwanda natwe ngo tugire Imana nuko nuko ibyo ngibyo muzabyumva hari ababwiriza babyo ariko nge ntabwo nje kubwiriza ahubwo nje kubwiriza igituma dusenga iyo mana Imana ya Aburahamu Imana ya Isaka Imana ya Isirayeli. Murabizi abasoma Bibiliya n'abatayisoma ayo mateka azwi n'abantu batari bake. Imana imaze kurema isi umwanzi Satani ayivurunze ayigize nabi Lusiferi amanuwe mu ijuru kuko yacatse gukora coup d'etat twarabiganiriye n'uburyo yaje nuko ibyo twigeze kubivugaho tubaganiriza uburyo bazamuneshesha amaraso y'umwana w'intama w'Imana no kudakunda amagara yabo no kudatinya gupfa ibyo ndabyibuka ko twabiganiriye n'ubundi kuri izi mbuga. Rero icyo gihe abantu babaye babi cyane kubera ko Adamu wari waremwe ngo abane n'Imana na Eva bari bamaze gukora icyaha Imana ibabwira ko bakoze ibinyuranije n'ibyo yabategetse yewe haba kaga haba urupfu. Ibyo rero bituma isi uko abantu bagenda bagwira bagwiza ububi bagwiza kononekara bagwiza kugira gutegekwa na Satani kubera ko yari yarambuye Adamu ubutware nabyo nari babwiye uburyo iyo umuntu yakiriye Adamu wa kabiri ariwe Kristo umwuka utanga ubugingo ahabwa imbaraga zo kunesha iby'isi no kubitegeka ubwo Adamu wa mbere we byari byamutegetse kubera ko yari yakoze icyaha. Ibyo rero twarabivuganye sibyo nshaka kugarukaho cyane ariko mwibuke uburyo Imana imaze kubona ko abantu ari babi cyane aho ni mu itangiriro ibwira Nowa ngo bazi nkuge uzahungiramo n'umuryango wawe n'abashobora kukumvira. Nowa arayibaza imyaka 120 irenga igihe cy'imvura kiraba yinjira mu nkuge arakinga ategereza abantu inyamaswa ziraza yewe ngo marayika w'Imana niwe waje ashyiraho urugi arakinga rwose n'urufunguzo ararujyana kuko ndabyibuka Nowa ntimugire ngo yahuye n'ikibazo kimukomereye cyamuhaye n'ikibazo kimukomereye cyane. Nowa urabizi ntabwo Nowa yari ikinege yari afite abo bavukana yari afite abo kwa se wabo yari afite abo kwa nyina wabo yari afite abavukana n'umugore we yari afite aho yakuye abageni yashingiye abahungu be abo bose bari umuryango Nowa yashoboraga gufasha no gukiza ariko n'icyatumye Imana itagira ikimenyane Imana idacurwa kibera iyi Mana ngo iyo yatwaye ufunguruzo ubwayo imaze kurutwara ngo imvura iragwa imvura iguye amasoko y'ikuzima zibutse nayo mu kirere amanutse abantu babura ibyo Nowa yababwiye bibaye kuri ko duhora tuvuga ngo isizarimbuka isizarimburwa n'umuriro no gushya cyane ko Petero yavuze ngo mbega ubwo ibyishingiro n'ibyo bizayengeshwa no gushya cyane mbega uburyo dukwiye kubabera kugira ngo natwe tutazaboneka aho ngaho. Aho rero Nowa abantu bari ku ibaraza ry'inkuge wendavuge abandi bari hafi aho bakomanga bati Nowa muririmbye yarabiririmbye 38 mugakiza Nowa dukingurire aravuga ati ni ukuri ntabwo arijye bakinze ntabwo arijye bakinze yaba arijye bakinze ngo bafite urufunguzo ni ukuri ba mwana banjye mba nkinguriye ni ukuri mba nkinguriye bakuru banjye mba nkinguriye barumuna banjye mba nkinguriye abana bo kwa murumuna wanjye bo kwa mukuru wanjye mba nkinguriye basebukwe na banyirabukwe b'abahungu banjye mba nkinguriye barumuna b'abagore babo mba nkinguriye basaza b'abagore babo mba nkinguriye aravuga ati ariko si njye wakinze yaba arijye wakinze uyu muryango ntabwo uhodutse mureba ngo bakavuza induru bagakomanga kajya yumva amajwi arimo araceceka amazi yabarenge iyo sira irashira Imana ubwayo irokora Nowa
naba n'umuryango we no warongera arabyare nuko imana yamutegeze ni nyamaswa yashize umuje ni bisimba bindi ariko ngaba birabyara biroroka na Noa rororoka ariko Noa uko agenda uko yororotse umuryango wamukomotseho nawo ntiwaba mwiza urongera nanone umera nka babandi imana yarimbuje amazi kandi yaranje kubwira Noa ngo Noa ndirahiye ntabwo nzongera kurimbuza isi umwuzuri rwose Bibiliya tuvuga ngo ishyiraho n'ikimenyetso cy'umukororondo dore isezeranye na Noa ntabwo yashobora kuboneka imvura yarimbura isi dore ikimenyetso nk'ikiriya ntukajye ugira ubwoba uzajya ucyora uvuge uti ntabwo imana yarandahiye ko itazongera kurimbuza isi umwuzuri abantu baragwira abantu bamaze kugwira baba babi nibo bavuye mu Sodomu n'Igomora nibo bavuyemo abanyakanani bavuyemo abakomotse kuri Loti arakira kurimbuka kuri Sodomu n'Igomora aragenda abyarana n'abakobwa be abamora barakomeza ngo nuko isi irongera igwira abantu ariko abantu barongera baba babi rwose baba babi ntaje umenye witeka imana ribagirana abantu bigirira imana zabo iteka mu muntu akunda kubamo ko hari ikindi kintu kimurusha ubutware kimurusha ubushobozi kimurusha imbaraga yakwisunga ibyo ni ibindi imana yareme mu bantu arangije ngo bakajya bibariza ibiti bakabumba amabumba bakagira bate bakajya bavuga ati izi ni imana zacu murabizi ko n'ubungubu hari ibihugu bibisenga ubu hari abantu basenga ibintu bikoreye mu biti n'amabuye ibyo murabizi ntabwo ari byo tubabwira biraboneka cyane ntabwo ari ibikorwa byihishe none rero ngo imana yongera kuzenguruka isi amaso yayo arindwi acuragana mu isi kureba ibiyikorerwamo ni ko umwanditsi yanditse ngo amaso ngo imana igira amaso arindwi acuragana mu isi kureba ibiyikorerwamo nuko ngarangije ibura umuntu rwose imyaka irashira indi irataha imyaka irashira abantu ari uko bameze satani ari we mwami wabo abakoresha ibyo ashaka abaha imitima akaba ari byo basenga akabaye basenga bagakora ibintu byose satani azi ko imana yanga kuko byarimo guhangana bati namanutse mu isi mu bantu bari mu ishusho yawe mpuye mu ijuru nanjye nzabatabataba kandi ibintu wana ndabizi nibyo nzabakoresha kugira ngo nawe ubwawe utazabajyana mu ijuru ibyo rero satani yarabikoze ariko ngo iyo myaka n'imyaka ishize imana nayo yifuza kubona umuntu wayimenya yakwimenyekanisha akayimenya ngo muri uko gucuragana imana ireba mu isi umuntu wayimenya uwo yanyuraho abantu bakazongera kumenya imana ngijya muri uri y'abakarudaya mu bakarudaya ngijyamo irangije kujyamo ngibona mu rugo rw'umugabo bita Tera harimo umuhungu we bita Aburahamu rero nawe yasengaga ibigirwamana ndetse amakuru avuga cyane amateka avuga cyane ko iwabo hari n'uruganda se yarabazaga bazi imana bakaza kuzigura zigatunga muri iryo barizo rye bigatunga urugo rwe uwo mugara ukora ariko ngo nubwo umuhungu we Aburahamu yamufashaga Aburahamu ntiyajyaga abyemera yuko ibyo bintu babaza na Salimana umutima we ntiwabyemeraga nubwo atarazi imana yindi nubwo nta wuhandi yari kwikura ariko ngo yaravugaga ati ndabizi ku baturage bacu bafite imana no kwa sogokuru bafite imana no kwa bahe bose bafite imana n'izi data acuruza nazo ni imana ariko jyewe sinjya nemera ko iyi ari imana niyo twayikuye mu giti cyo cyaremwe nande ngo akajya agera nko ku nyanja yareba nk'inyanja akavuga ati ariko iyi nyanja ishyizemo ibintu byose yabimira uko kitaba ariyo mana ahubwo ubukwa dushyizemo ya mana data twabaje kwijugunya muri iyi nyanja yayimira ubu imana ni iyi ngo Aburahamu biyobera cyane agira icyo cyifuzo atazasubizwa agira icyo cyifuzo biramuyobera ariko
ngimana irebye umutima wa Aburahamu iramubwira ngo uyu muhungu maze igihe kingana gutya uyu muhungu urya ibiturutse ku mana se yagurishije yamfashije kubaza imana zanurwa zikanikwa aravuga ati uyu muhungu uwamuhamagara n'icyifuzo amaranye iminsi mu mutima we namwiyereka mu isi yose mu bantu batuye mu isi yose uyu muntu wamutoranya tuhanavuga ngo tugiye kwiga ku itorero uyu muntu wamutoranya hari ikintu yakora uyu muntu n'umutima we ndeba erega buriya ntabwo umuntu ari uyu tureba inyuma ntabwo ari Imana ibona oya Imana ireba umutima niyo mpamvu yabwiye Maraki eramubwira ngo nakunze Yakobo Esawu ndamwanga ngo kandi nta wari wagakora icyiza cyangwa ikibi ariko imitima yabo Imana yarebaga ikamenya ngo uyu nguyu aziyegurira gukora ibibi uyu nguyu aziyegurira gukora ibyiza buriya twebwe ntabwo turi imashini ntabwo turi imodoka bashyiramo vitesi bakatagira umuntu ikagenda bafata feri igahagarara oya Imana yaduhaye uburenganzira busesuye bwo gukora icyiza cyangwa ikibi tukaba tubikiwe urubanza gusa rero niyo mpamvu ibyo umutima wawe uhitiramo ntabwo Imana izakubuza bigukoresha rwose niyo mpamvu ngo yarebye Esawu abona uburyo umutima we azawegurira gushaka ibya none iby'isi n'ibiti byose ngo bituma umurage we w'umwana w'imfura awugurana igaburo ry'umunsi umwe niko abantu muri iyi minsi bafata ubugingo bakabugurana igaburo ry'umunsi umwe bakabugurana ibya hano bizarangira bakabugurana izizasenyuka bakabugurana umugabo uzapfa bakabugurana umugore uzapfa bakabugurana umwana uzapfa bakabugurana imodoka izangirima cyangwa ikanasaza burundu bakayigurana bya bindi byose ibyo ngibyo Bibiliya itubwira ngo uba ufite umutima umeze nk'uwa Esawu ariko Yakobo ngo yifuzaga umurage w'umwana w'imfura gusa ibindi akabireka niyo mpamvu yavuze ngo nakunze Yakobo Esawu ndamwanga rero uwo mutima Imana ibitubonamo niwe yabonyemo Aburahamu utunzwe n'ibigirwamana ufasha se kubibaza ufasha se kujya mu ishyamba gututira ibiti no kubazamo Imana ariko Aburahamu akavuga ati nubwo ababyita Imana njye sinemera kwiyari Imana uwazanyereka Imana nyamana uwo mutima kahorana ahorana icyo kivuza akagihorana wazanyereka Imana nyamana wazanyereka Imana nyamana izuba ryakwaka ryakomega yareba bakaba adashobora kureba mu zuba akavuga ati iki kintu kandi gikomeye ko ninamanutse twaryana gutwika tugashyira twese iyi ngibuze kuba Imana none iki kintu data yakoze njye nanjye ibyo twagikuyeho amabango twakibajeho twatekesheje inyama icyasigaye twakibajemo intebe turayicariye none se iyi ntebe ni murumuna w'Imana k'igiti cyasagutse kuri iriya mana icyo dukozemo intebe ngaburahamu bikajya bihora bimubabaza iteka mutima akavuga ati wanyereka Imana yaremye ibi bintu byose wayinyereka wayinyereka ngo Imana irebye uwo mutima iravuga ngo uyu muhungu ngiye kumuhamagara kubwo umutima mubonana ndamutoranya mu isi yose mu bantu bose bo mu isi bose barasaga bari bamwe ntawe ari uzi Imana ariko ngiye gutoranya uyu mugabo ngiye gutoranya uyu muhungu ngo iyamuhamagara ku bwa cya cyifuzo horana ngo agiye kumva yumva ijwi ngo riramuhamagara ngo Aburahamu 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 aravuga ngo karame nyagasani ngo ntiyashidikanije yumvise ya Mana urashaka ibyo ijwi rimuhamagaye ariyo yewe ntabwo uhamagarwa n'Imana ngo biyoberwe kereka Samweli wari ukiri umwana yewe yitabaga yewe ngo arabimenya neza ngo ijwi riramubwira ngo siga igihugu cyawe siga n'inzu ya so uze nzakwihera igihugu ngo igitorero ngora no gutora amakuru atangiye gutoranya mu bantu banduye gutoranya mu bantu basuzuguye Imana gutoranya mu bantu b'abanyabyaha batazi Imana Imana iratoranije ihamagaye Aburahamu avuga ati ngwino kubwo icyifuzo uhorana umutima nzaguha igihugu Aburahamu arahaguruka aragenda Imana yabwiye ngo kiburiye cyangwa ibuso nzamuka cyangwa umanuke yaramubwiye ngo ngwino nzaguha igihugu uwo mugabo bafata ibintu arahambira mugore asanga ati tujyane Imana yahamagaye mu
azabeshaba ngo aragenda aragenda si tujye kuvuga urugendo rwa ntabwo tujye kuvuga urugendo rwa Abraham rwose siko ushaka kuvuga tujye kuba gutoranywa umuntu akaba umunyetorero itorero gutoranywa inshinga gutora nyetorero Abraham aratoranijwe aragiye rwa rugendo rwe rwose aragiye abya Isaka ari hafi rwose kwipfira Isaka yari yabanje kubyara Ishmaeli Ishmaeli ngo arabasekera cyane abonye Sara ari guseka ngo nibaza ari umusore kwita umwana izina yatekeye abantu yagize ate ngo nuko Ishmaeli amureba aramuseka aravuga ati ariko uri pratura mu biki uri ryagagura mu biki uri ishyira hejuru mu biki kandi njyewe mwana w'Ifura wa Aburahamu ko n'ubundi ari njye uwo kari murumuna wanjye uzampa ku byo nsigaje ngo Sara akubise amaso Ishmaeli na nyina bari kubasekera aho bari mu birori aravuga turiya muhungu ntashobora kungomera mu rugo si ntashobora n'umusumu abwira ko atimwirukane so senda inshoreke n'umuhungu wawe ngo Aburahamu arababara we yarababaye ngo kuko Ishmaeli yari umuhungu wa Aburahamu ngo arababara aravuga ati umwana wanjye wari ugimbutse umwana wanjye ngo marayika w'umwami imana aravuga ati kora uko Sara akubwiye kuko isezerano naguhaye kuko zaguha igihugu ntabwo zizaturuka ku nshoreke rizava ku mugore wawe w'umugeni umugeni harabavuze ndabiharuhebye kutwigisha ku mugeni wa Kristo no ku nshoreke zirindwi aravuga ati oya umugeni wawe Sara uwo nguwo umwana uzagukomokaho n'isezerano naguhaye rizakomereza ngo aramusenda rwose aragenda n'umuhungu wose uri wawe w'Egiputa arakura Isaka arakura maze gukura ndimo ndava gutoranywa arabyara ariko aba bantu nubwo bari mu bandi batoranijwe mu bandi babarigaragara Imana Imana yavuze ngo kuko wanyifuje kumenya nanjye ndashaka kukwiyereka kandi isezerano ry'uko abantu bazongera kumenya Imana bavuye mu bigirwamana rikomereje kuri wowe ibyo biraba ndashaka kuba itorero aragenda birakomeza Isaka arabyara byara Esawu na Yakobo Esawu Imana iramwanga twabivuze Yakobo Imana iramukunda none kubwaye wa mutima nakubwiye sekuruza yari afite arangije Isaka amaze kubabyara Yakobo arabyara byara abahungu cumi na babiri ubwo yari avuye mu buhungiro ahunga murumuna we ahunga mukuru we yari yatwaye umurage w'umwana w'Imfura wamugurishije ibyo kurya ngo niho yakiranye na marayika ngo bageza mu rukerera aravuga ati ndekunda ati ntabwo murekura urindi ndahita yivuga izina aravuga ati nitwa Yakobo ngo byasobanuye ngo bisobanure umuriganya aravuga ati ubwo udaciye ku ruhande ukavuga uburyo wariganije mukuru wawe nagereka guha umugisha aravuga nta mureko ati reka nguhe ntukishwe Yakobo ukunda iby'uburiganya bimuhanaguyeho ahubwo mwise Isirayeli ubwoko bw'Imana n'uyu munsi turavuga ngo igihugu cya Isirayeli ni igihugu cy'ubwoko bw'Imana uko wabyita niko ni koko niko marayika w'umwana Imana yabwiye Yakobo amwambura Yakobo amuha ubw'Isirayeli arabanga uvukitwa umuriganya ukundi ahubwo bari umwana w'Imana ibyo byitwa kuvuka ubwa kabiri tukaza gushura ubundi abaye ubuntu ubwa kabiri akuweho umwambaro w'uburiganya abaye umwana w'Imana ababyaye bose bitwa abana b'Imana abuzukuru n'abuzukuruza be n'ubuvivu n'ubuvivu urebwe ni abana b'Imana uyu munsi urabanga igihugu cya Isirayeli bijya bivuga ngo ni igihugu cy'abana b'Imana ngo ni nayo mpamvu imisozi mwa Isirayeli yitiranwa n'imisozi yo mu ijuru buriya Yerusalemu yari ntabwo Yerusalemu ari izina rya hano rero
Tujako tukugana nishi Abantu wabara tona nizigo mahanga yosu Bituru chakuri Aburahamu Wahinduri wizina kituko Aburahamu Uwizwa na Seraya kituko Sara Uwizwa na Yakoba kituko Israeli Kwa kwa mgimana Mubadu wose mubagana mubihumi Mubamili ya nino mamili uni Atu isi abubadu wabara tona nizigo mihiri Kura Aburahamu Mubitore Abubadu wabahu Imani wa hamateje Hamosa mateje Baraji ya zaba Itala Baraji Yakoba rabijari Inzali na tela Masu kuchila Neji puta Bara gwira Wakasa kugwira Imani wa garura mujihu kuchabu Obudi chwa tuwebu Araji she Nungwa watara chivo na chos Kuunga wano Imani ya Aburahamu Ariko bazagituru nusoma zakaraza kugira ngo ise Yerusalemu izongera yubakwe aho yahoze ubutabiruzura neza kumbago zayo haro bayisanye ariko zazaro ryimana bawo izongera yubakwe aho yahoze abona abatoranijwe mu magana y'isi yari yarayobewe imana birakomeza kandi nabyo ngo byaranga teganyo kimana yari gabiriye kuzaha abantu agakiza Nyuma yaho Imana igira neza abo bantu baba igihugu cy'itorero igihugu cyatoranijwe mu bandi yewe Imana yabura n'abagira iki gihugu irakibangura gisezeranije Aburahamu indyo ni itorero uko ryabanje gutora abantu baranga ntibagira ku ntego y'imana uko yashaka ikabigaragarizamo ubundi kabica ubundi bagaba babaye baranze bakoze ibyaha baranze bibaye nabi bagiye twasomyeho batataniye mu gihugu cy'abanyamahanga mana ikagenda ikabajugunyayo bakabajyanaho iminyago baharangiza ngo bajyanweho iminyago hakagendamo Mordekai ngagezeyo fite umwana berese wabo tango kwa se wabo arangije bamugirira ngo bagiye gutoranya urongorwa n'umwami ndabakobwa bose bishushane ku murwa mukuru barabazana ngo na Esteri abagendamo nubwo yari umunyagano nubwo yatari uwo muri icyo gihugu ngo ntawamumenye nawe yagiyemo kandi Mordekayi yaramubwiye turamenye ntubujye uri we ubihishe ibitege Imana imugirira neza mu batunzwe ni mu bemewe mu minsi basukurwaga munsi barimbishwaga ku mwami azagira uwatoranya muri abo bakobwa bose Esteri w'Umuyuda aratoramo amaze gutoranywa ngo abe umwamikazi icyo ni ikintu kindi nacyo ntangije rero tuvugire ku itorero aho niho uko ni ko Imana yagiye itora none ahere kugira ngo umenye ko Imana yagiye itora rero abantu bose dusomye abaroma ibyo 11 ugahera kuri iyo mirongo ukamanuka havuga abisirayeli uburyo banangiwe imitima ariko Pawulo aba ariko ngo ntabwo ari bose aravuga rero ngo aba bantu bari igiti cya Elayo ngo barangije bakomeza gukora ibyaha ngo Imana irenge ibona nabo bari gutandukanira n'abandi iravuga ngo ngiye gushaka ubwoko bwose bunyubaha mu isi yose iravuga ngo ngiye gutuma umwana wanjye w'ikinege Yesu Kristo ituma Yesu ijambo w'Imana waremye byose yambara umwe birahinduka umuntu aza mu isi araza aza atitaye ku Bisirayeli ubwaza aje guha abantu bose agakiza kubera ko Imana yari yabigambiriye Bibiliya yatubwira ngo yarahwanyuze amashami yakavukire yarahwanyuze ya Elayo ngo nuko Imana ifata amashami y'iminzenze ku gasozi irayahwanyuza
irazi atera kurera ayo nziza ayo mashami atagutseho ngabagigurukira ngo nukarashora akajasangira makakama y'igishitsi kitari cyayo ibyo rero bibiri bavuga ni bana abo ngo bana abanyamahanga bemeye Yesu Kristo ko ari umwana w'Imana ngabo ngabo tuba natwe abana b'Imana nyamara twari ibinze byo ku gasozi tutari muri Aburahamu twatoranijwemo ahubwo tugiye gutoranyirizwa muri Kristo Yesu kandi Pawulo yaravuze ngo ni ukuva isi yaremwa ngarangije haba iki Yesu araza Bibiliya iravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane ubutumwa bwiza bwa Kristo bwanditswe na Yohani 3:16 ngo nicyo cyatumye Imana itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho ni ukuvuga ngo kurimbuka kwari guhari iravuga ngo kuko kurimbuka guhari biragenda bite uwatanga umuti hanyuma uwunyoye kiriya gihano kimugereho ko igihano cyo gihari ngo itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho aje muri babandi batoranijwe muri Aburahamu baramwanga bamwanze Yesu ahindukira abanyamahanga niho yahamagaye Sawuli ariwe Pawulo aramubwira ngo wegugize intumwa mu banyamahanga ntuzabwirize bene wanyu uzajye mu banyamahanga niho gutumye Pawulo avuga ubutumwa mu banyamahanga muri Efeso Galatiya Tesalonike Efeso Korete Roma aravuga ubutumwa natwe butugera bantu buzira umwuka wera abantu bizera Imana abantu bazira Imana batanga Imana twarimo tuvuga kwitorera aba ni abatoranyijwe kwitorera Imana none iza gutoranya iza kwitorera tugiye kuvuga rero noneho itorero tugiye kuvuga ryatoranijwe kubw'amaraso ya Kristo Yesu babandi bose bakoze ibyaha bari kwa ubwoko bw'Imana bagakora ibyaha abanyamahanga bandi arangije Imana itanga umwana wayo nibwo Mose yabwiye Abisirayeli ngo njye urugendo rwanjye ndarurangije Imana bahaye Yosuwa agakomeza abageza i Kanani ariko ndababwiye ngo muri mwebwe Imana izahagurutamo umuhanuzi umeze nkanjye muzamwumvire utazamwumvira azarimburwa mu Bisirayeli yarimo ababwira Kristo Yesu yabwiye ati ibyo ntimuzabiratishe uwo muhanuzi naza umeze nkanjye nimutamwumvira umuntu azarimburwa mu Bisirayeli kuko abanyamahanga bose barimburwa Yesu araza aje arariye aravutse arakuze cye cyo gutangira ivuga butuma kirangera tangiye guhamagara ba Simoni tangiye guhamagara ba Yohana atangiye guhamagara arahamagaye aya kuba n'abandi bemeze bende arahamagaye arakoresha mikoro barewe arabahamagara tajya kuvuga ubutumwa yirukana abadayimoni akiza abarwayi azura bapfuye arema amaso ku bantu batayavukanye umunyara zihumura ntagije tatimuzanye yaraje kubaha Imana yambaye umubiri kugira ngo narangiza kuyubaha neza uko bitegetswe Imana nayo imuha n'igihano cyanjye n'icyawe twebwe twananiye kubaha Imana nimara kumuhana icyo gihano nitwizera nitumenye ko yahanwe igihano ku bwacu tukikubita imbere y'Imana tukayibwira ngo rero Mana tubabarira ibyaha byacu byishishije umwana wawe dore ubusambanyi dore ubujura dore ubusinzi dore ubwibone dore ishyari dore ubujinya dore ubwicanyi dore ibiki ngo Imana Yesu akwejesha amaraso abiye ku musaraba i Golgota Imana nikurebera muri ayo maraso ikubareho gukiranuka nibyo ngibyo byazanye Yesu uyu munsi amaraso ya Yesu arababarira umunyabyaha akabonera rwose akarwara nuko tongera gukora ibindi byaha cyane cyane kaba gahawe imbaraga z'umwuka wera imbaraga z'Imana zikorera muri we zimudekesha ibyaha imbaraga zimudekesha ibyaha imbaraga ziri muri we umwami Yesu yamuhaye zivumbitse muri we zimuha ubutware bwo kunesha iby'isi no kubitegeka torero rero Yesu atangira gutora gitorero toranije 12 mwana mugambanira kubya bo 11 barasigara bakora umurimo w'Imana bamwe baterezwa igerezo abandi bacibwa ibihanga abandi bamanikwa cyo abandi bajyanwa mu nzu zibo abandi bajyanwa ku mazu abo
wagitanga ariko dushobora kuyaka umwami wacu abo gabo ngo ni intwari mu kwizera ngo bageze mu bibabaro bazamukira mu ijuru bagose intebe y'Imana ariko ntibarahabwa ibyasezeranijwe ngo hari icyo Imana tugambiriyeho turushaho kubakiza ngo ni uko Imana itazaba ibyasezeranijwe natwe tudahari haleluya Imana ishimwe Imana ishimwe abo yesu atoranya itore rangije ngo abo ngabo bari kugendana nawe bagiye ikayisadamu bwa Filipo ngo atangira kubabaza ikiganiro hamwe twasomye ngo abaterura ikiganiro arababaza ati ariko yemwe bantu tumaranye iminsi tubana iyo muri mu makaritsiye y'iwanyu iyo bene wanyu iyo baturanye iy'abantu muteze amatwi mwumva bavuga ko ninde niho twasomye ubutumwa bwiza bwa Kristo yesu bwanditswe na Matayo igice 16 umurongo wa 18 kugera kuri 13 bumva bavuga ko ari ko ndindi aravuga ngo bamwe baravuga uri Yohana umubatiza abandi batereka da bati uri Eliya abandi bati uri Yeremiya abandi cyangwa uri umwe muri ba bahanuzi Yesu arabitegereza arababaza ati hanyuma se mwebwe abo ni abandi niko bavuga bene wanyu baturanyi banyu karitsezi wanyu nuko mwumva bavuga mwebwe aho tumaranye iminsi mwebwe mwabonye mpumura uwahumye mwebwe mwabonye ntera amaso kutara yavukanye mwebwe mwabonye abadayimoni bagenda mwebwe mwabonye ugendesha amaguru hejuru y'inyanja mwebwe mwabonye bya bindi byose mwabonye mwebwe tumaranye iminsi twagiye mumbona mu mirimo y'Imana nkora mwebwe munyitande icyo ngo cyari ikintu gikomeye ngo bose bararebana cyari ikizamini gikomeye iyo bari kwandika bari kuba bashyize amakaramu mu kanwa bari kuyahekenya ngo ariko Simoni mwene Yona ngo aravuga ngo uri Kristo umwana w'Imana ihoraho haleluya aragisubiza Petero arabatabara aravuga ati uri Kristo umwana w'Imana ihoraho Yesu aramwitegereza aravuga ati Simoni mwene Yona urahirwa haleluya ngamenye uko Imana imutekerejeho aravuga ngo urahirwa kuko ubundi inyama n'amaraso ntabwo bishobora kuguhishurira uwo ndiwe ahubwo ni Data wo mu ijuru ubikumenyesheje uguhishurira imbabwiru ukumenyesheje uwo ndiwe aravuga ngo nanjye nkwise Petero abagwa kuri urwo rutare nzubaka itorero n'amarembo y'ikuzimu ntazarishobora n'iryo jambo nashatse kutugani itorero amarembo y'ikuzimu atazashobora n'iryo ndigeze amarembo y'ikuzimu atazashobora torero nzubaka itorero ryanjye kuri urwo rutare uri Kristo itorero rya Kristo itorero atari rya yanjye baje kuvuga itorero rya Kristo itorero rya Kristo amarembo y'ikuzimu ntacyo aritwara nyiri torero yarabivuze niryo shatse ko tuvuga amarembo y'ikuzimu amarembo y'ikuzimu ntazarishobora yewe ukwiriye kumaranira kubura uwo munyetorero iryo torero rya Kristo ukwiriye kuri bamwe bana kominote yabaho usengera bana izina ryaho usengera uko hitwa insengero nziza bivaneho bana uko mushimwa n'abantu ahubwo menya ngo njyewe nduwa muri rya torero ndi umuntu watoranijwe mu bandi nuko nubakwa ku rutare umeze utyo wigira ubwoba torero ry'Imana torero rya Kristo nyiraryo waremye isi waremye ijuru waremye byose uzura abapfuye bamaze iminsi mu gituro waciye umuhanda mu nyanja bakambuka Abisirayeli nk'umutsi uwakoze ibikombe uwafunguriye abera bakava mu bituro
aravuze ngo uzubaka itorero ryanjye kuri urwo rutare n'amarembo y'ikuzimu ntazagishobora ntacyo abitwara itorero rya Kristo iry'abantu ryo ryasenyuka rigashira iry'abantu hari ryariraho ariko itorero rya Kristo n'amarembo y'ikuzimu ntacyo azaritwara Satani umwanzi w'Imana Satani umwanzi w'abantu b'Imana Satani umwanzi wa Kristo Yesu yaravuze ngo areke gutera udutero shuma areke kohereza abadayimoni nafungure igihugu cye kikuzimu azamukane abadayimoni kuva ku muto kugeza ku mukuru afata intwaro kuva ku yoroheje kugeza ku ikomeye afungura amarembo azamuke kurwana n'itorero ntazarishobora ntacyo asizeyo intwaro zose yazizanye abadayimoni be bakomeye n'aboroheje yabazamuye avuga ati ngiye kurwana n'itorero rya Kristo ntazarishobora n'amarembo y'ikuzimu ntacyo azatwara itorero rya Kristo ryubatse ku rutare abubatse ku musenyi bazagwa abubatse ku bindi bazagwa ariko itorero rya Kristo ryubatse ku rutare marembo y'ikuzimu ntacyo azatwara itorero ndababwira gute itorero subu ndababwira gute itorero rya Kristo itorero Simoni mwene Yona uzi kuhirwa urahirwa Imana data wo mu ijuru ni ugusobanurira Imana we arakusobanurira urabimenye ko ndi Kristo umwana w'Imana ihoraho aravara kusha zoba kitoro rya de kurutari marema yikuzi marema ati gwari funguzo sizu yamba bamwe bavuga abandi zo funguzo icyo uzahambira mu isi no mu ijuru zagihambira n'icyo uzahambura mu isi no mu ijuru zagihambura ariko uwo uyu munsi yandikiye abita itorero uyu munsi yandikiye abita ko ari intama za Kristo uyu munsi uyu nguyu ariko uyu muntu Petero ko avuzweho ibintu bikomeye ubwa mbere avuga ngo Simoni mwene nyuma ibyo aravuga ati nzubaka itorero ryanjye ku rutare nyuma agiye gusubira mu ijuru amubaza ati Simoni mwene we urankunda aravuga ati nani ndagukunda n'ukuri aravuga ati ariko Simoni mwene Yona urusha abakunkunda aravuga ati n'ukuri ndagukunda ndagira intama zanjye ndagira abana n'intama zanjye aravuga ati ariko Simoni mwene Yona urankunda aravuga ati we ndababaye cyane kuko uzi byose kabuzi ko gukunda aravuga ngo ndagira intama zanjye uwo nguwo wabaye imfunguzo uwo nguwo waragiye intama ejo bundi yandikiye abantu yandikira izo ntama arangira abavuga ati maguha remere kwirindisha kubaho imisatsi no kwambara amazamu no gukanisha imyenda yo gukoresha abagabo ahubwo umurimo wanjye uw'imbere uhishwe mu mutima umurimo utangirika w'umwuka ufite ubugwaneza n'amahoro niho giciro cyishe mu maso y'imana abagore bera ba kera biringiraga imana uko birindishaga bakadukira abagabo babo ariko uyu munsi abo bita itorero iryo jambo rya Petero wasigiye urufunguzo yesu yabwiye ngo uzahambira mu isi ndabizi bikiza abagihambiriwe abo ngabo baramusuzugwe amamenshi yabakubitwe amaherena ku matwi ibintu byose kandi bahera twe turi abana b'imana ninde abibabwiye ibyo ngibyo ninde pasitoro wawe hari umufunguzo asigiwe pasitoro wawe hari umwambwe ubu ibyo akubwira uko bitandukanye ibyo Petero yakubwiye uzubaha nde ese Imana nijya guca urubanza Kristo naza guca urubanza azemera ibyo pasitoro wawe yakubwiye cyangwa azemera ibyo Petero yakubwiye Petero avuga ngo mwere kwirimbisha kubaho imisatsi kwambara amazamu no gukanisha imyenda amatwi mwari amaze bambara ubusa bagenda banditse imibiri yabo ku gasozi nabo baba bavuga ko bajya mu ijuru kandi bafite abasengera bafite uko bitwa itorero itorero ese kwa si ibyo dushaka kuvuga itorero rya Kristo ryubatse ku rutare amarembo y'ikuzimu atazashobora n'umusoro reka nk'urugero ku itorero icyo utekereza uhumurike niba uri umunyetoro umaranire kuba umunyetoro ryo mu ijuru were kumaranira kuba umunyetorero abantu bareba inyuma gusa irondora imiti
mitima ikayimenya n'uburyo wumvira ijambo ry'Imana binezo byawe bikarigumamo ugakomeza kuba umwigishwa wa Kristo nyakuri. Twasobye kuri Esiteri muri ba bandi babanje gutoranywa bwa mbere. Esiteri twasomye Abayuda bari ku murwa w'i Shushani Moridekayi ngo yari ari ku irembo ry'ibwami nubwo ngo umwami akuza intebe y'umugabo umwe bita Hamani. Moridekayi ngo arayikuza rwose arizamura ngo umwami abwira abantu bakwire babwira abantu bose arababwira ati Hamani munajye tambuka mujye gupfukamira muri aba bantu abibwiye baba ku irembo hari hari mitore hari hari mu munyetore watoranirijwe muri Aburahamu cya gihe arangije ngo aba Hamani ngo yasohoka abandi bose bagapfukama Moridekayi ntapfukamye kandi ngaho ngaho ngo ntapfukame rwose abandi baravuga ati ku mwami Ahasuwerusi ari we wabyivugiye ko Hamani yakujijwe intebe ye yakujijwe no mu bandi batware muri abandi bajyanama. None ni iki gituma wowe dupfukama dupfukama? Haravuga ati ariko njyewe ndi Umuyuda. None se kuba Umuyuda bikuvuga bigusaba ko bikubuza kubahisha itegeko ry'umwami ngo babonana na mu gitondo birabaye ntiyamupfukamira na saa sita yinjiye ntibamupfukamira atashe ntibyamupfukamira. Baravuga bati ariko ibi bintu reka tubibaze reka tubaze Hamani niba yemera imvugo ya Moridekayi koko ko Abayuda batapfukama ngo baramubwira bati rero tubana n'umugabo hari ku irembo iyo utambutse twe turapfukama we ntapfukama tubaje ituma suzugura itegeko ry'umwami atubwira ngo we ni Umuyuda. Ese mu mategeko yacu ya bene gihugu namwe bayobozi mukuru ntabwo buriya Abayuda babyemererwabo? Hamani aravuga ati kuki niko byagenze ati niko bigenda. Ewewe aravuga ati uyu muntu wasuzuguye akagerekanga na gatya ku buryo n'abana bene gihugu bibabaraza uyu muntu wasuzuguye umwami yarangujije bose bapfukama uyu ni muntu kandi ni n'umusuhuke iwabo sino. Aravuga ati rero nimba ndakubwira itorero we yari itorero riba ku muryango w'ibwami aba ati kwica Moridekayi gusa ntabwo bihagije we ntabwo bihagije manati ntabwo bihagije ntabwo bihagije ati kereka ndigwi mu bwoko bwose bwatataniye mu bihugu Ahasuwerusi ayobora biri mu ijana na ngo aragenda yegera umwami twasomye aravuga ngo mwami nyagasani hari ubwoko hari ubwoko ubwoko haleluya ubwoko hariho ubwoko mana hariho ubwoko hariho ubwoko aravuga ngo hanyuma Hamani abwira umwami Ahasuwerusi ati hariho ubwoko bwatatanye bunyanyagira mu mahanga yo mu bihugu utegeka byose amategeko yabwo ntahura n'ayandi mahanga kandi bumvira amategeko y'umwami nicyo gituma ntacyo byunguye umwami kubihanganira mwami nabishima itegeko ricibwe baryandike ko barimburwa nanjye nzatanga itranto ifeza inzovu nzihe abanyabintu b'umwami bazishyire mu bubiko bwe. Nuko umwami yambura impeta ku rutoki ya Hamani
umwanzi w'Abayuda umwami abwira Hamani ati feza uziyamanire kandi ubwo bwoko ndabuguhaye ubugenzo kushaka ubwo bwoko eh Moredekara avuga ati ndi Umuyuda ndi mu batore ndi umunyetorero sindi umupfukami maze ngamaze kubibwira umwami turasomye ngo umwami aravuga ati ifeza yawe itanu zo kuzigumaniye akura afata kashi ayihereza Hamani genda wandike izandiko uko ibihugu biri uko amahanga ariyoboye n'imyandikire yabyo uko iri ubwo bwoko ubugenzi uko ushaka ujye wandika uko ushaka utereho ikashi y'impeta yanjye igende byemejwe n'umwami Moridekayi ngo itangazo riratanga ishushani inzandiko bazohereza mu bindi bihugu hirya no hino k'imyandikire yabyo yari iri ya ngo Moridekayi abimenye yumve itangazo ishushani mu murwa mukuru yambara ibigunira isiga ivu jya mu irembo ry'ibwami jya wa mwana yashyingiye ibwami ngo kandi byari bujijwe ko umuntu yanyura mu irembo ry'ibwami ameza Esiteri nshya kubwira amarembo y'ikuzimu uburyo atazashobora itorero uwo nguwo arangije nakora iki ngo baravuga bati Moridekayi yakoze icyaha yagiye mu irembo ry'ibwami yambaye ibigunira Esiteri avuga tujye ntatubaho ngo amwohereze imyenda ati subiza imyenda yawe we dore ko atari imyenda arayanze avuga ati genda umubaze habaye iki utaravuga ati ndo mu rwandiko Hamani yanditse n'uburyo abayuda barimbuwe none hakiri ku bwoko bwawe ya mazi ashaririye imana itera igiti kizakiza wewe wigira ubwoba bwo kubaha imana wigira ubwoba bwo kubaha imana arangije naramubwira tisha wowe urigira utyo aravuga ati maze iminsi 30 ntasanga umwami kandi hari itegeko yuko usanga umwami ikambere atakwamagaye hari itegeko ryo kwicwa ku mugore cyangwa umugabo aravuga ati none uribwira yuko ari wowe uzatira se kuko ni munzu y'ibwami abayuda bazatabarwa bitanyuze kuri wowe kandi wowe ntuzose muzarimbuka undi aravuga ati hute ubwira abayishushani bose uteranye abayuda ku murwa w'ishushani birirwa ubusa iminsi itatu batarya batangwa amanywa n'ijoro basengere basengere na ndangiza nzasaga umwami niba rukunyica nyice nanjye n'abagaragu n'abaja banjye tugiye kubikora ngo bafate amasengesho y'iminsi itatu haleluya ngo barayafata barayasenga ubu ngubu ngo birabujijwe ariko bibujijwe kuba byamamaza nushaka gusenga uzasenga wenyine niba uri umunyetorero niba uri umunyetorero ntabwo bisaba ko babigutangariza ntabwo bisaba ko korari ibanza kubitangaza ngo ujya sasenda ntabwo bisaba umudugudu ntabwo bisaba iki bisaba umutima wawe ukabarwa ngo tugiye kwinginga imana ujye gusenga imana ngo barasenga ku munsi wa gatatu ngo umukobwa yimeza neza aravuga ati nsanze umwami atampamagaye ubu ngiye gupfa imana ni intabara aha ngaha ngageze yamubonye imana iteza amaso Ahasuwerusi kongera kubenguka Esiteri ngo ahita gutunga intoki inkoni y'izahabu ngo hatagira umwica ngo bivuga ngo nakire ngo araza aravuga ati se mukobwa umudamu wanjye ni ikira nibyo ngo kumaze iminsi 30 naguhamagara ariko ni iki bitewe ujya kuzana aravuga ati umwami databuja nankundira mutumiye mu nkera azazane na Hamani umwami ati rwose genda twitegure tuzaza
Torero, amarembo y'ikuzimu. Inzandiko zanditswe amakashi y'umwami yateweho, umwami yavuze ati uburibure ubwo bwoko bugira amategeko yihariye adahura n'ayandi mahanga. Hera ku munyetorero agira itegeko ridahura n'iry'abanyamadini. Umunyetorero, itorero naho amategeko y'itorero ntahuriye n'ay'abanyamadini. Marembo y'ikuzimu ntacyo azatwara itorero. Arabitegura ngo baraza baragwara bagyoneseza bose. Mwami kazi n'icyo usaka n'icyo usaba n'icyo ubwira. Aravuga ati umwami databuza nibagundira yongere ejo azagarukane na Hamani mu nkera nabiteguriye. Aravuga ati yarakinginga, haleluya, yarakinginga Imana, yaragisaba odiyanse y'umwuka wera kugira ngo abivuge. Asaba odiyanse umwuka wera, ese mbivuge cyangwa isaba kubivuga ntiragera ngo yumva ku nkera ya mbere umwuka na odiyanse amuhaye yo kubibwira umwami. Ntamuhaye ubwo ruhushya, ntamuhaye ubwo burenganzira bwo kubibwira umwami. Yumvise nta jwi risonye mu mutima ryo kubibwira umwami. Ngabwa ati umwami databuja niba yongeye kunkundira ejo azagarukane na Hamani mu nkera nabiteguriye. Umwami ati tuzaza rwose. Esteri arakinginga Imana, haleluya, aracyahendahenda Imana, aravuga ati Imana mbivuge ni isaha yo kubivuga cyangwa turateraho kashe ngo baragenda. Hamani agiye mu rugo arimo aragira kuri Moridekayi avuga ati si wowe nzabamba wenyine, nzakubambana n'abanye n'ubwoko bwanyu bwose bwatataniye mu gihugu, amategeko yanyu niratana nzayazimya. Hamani Moridekayi nawe ari hariya atahendahenda Imana, arimo arashaka kumenya ati siko bavuye ibwami ku mukobwa wanjye batamwishe bizi, ese yatuvuganiye, ese byagenze bite? Ngo baracyamwingingira cyamuhendahenda Imana, haleluya, baracyafatana mu maboko kuko bazi ko urugamba rubatugaritse, urugamba rubahagamiye rwo kubarimbura abanyetorero. Satani yagabye urugamba rwo kurimbura ubugingo bwanyu. Bafatana mu maboko barakomezanya, Moridekayi n'abandi Bayuda bakomeza bakingingira Esiteri. Babona umwami avuyeyo nta tangazo ritanzwe, baravuga bati ese Mana bigenze bite, aramuhakaniye se, ese bigenze bite? Ngo umwami Hamani ndanataha umuntu wakujijwe cyane ugiye kurimbura Abayuda. Inzandiko zose zagejejwe mu mahanga yose Abayuda batatangiye abishushanya barimo n'ababwira bati kandi ni ukubica bagasahura n'ibintu byanyu bikabitwara byari burabizi nanjye ibyo abanyarwanda burabizi cyane. Abo bantu ngo mwicira twara ibintu bye, yewe Mana nabwiye bati mugica Abayuda kandi ibintu byabo mubitware. Abati zica kwa runaka niba ufite byinshi, nanjye nganda kwa runaka niba ufite. Reka basigaje umunsi bawuvuze gusa, ariko amarembo y'ikuzimu ntacyo azatwara itorero. Ngarangije kuri iki, ngaragenda mbwira abagaragu biwe Hamani n'abaja n'umugore, baravuga ati murabizi nyine cyane ko umwami yavujije, yaragukujije, ariko yaragukujije wakumanura si we wagukujije, wakujijwe n'utakurengera Imana yakumanuye. Arangije arababwira ati vuye umwami yatumye ko tujyana mu nkera, umwami kazi yadutumye nta wundi bajyana. Aravuga ati ariko ndumveje inkera ya kabiri, ndumva inkera nshaka ko tuzajyamo, naryoherwa cyane. Nsize Moridekayi amanitse hano ku giti,
gijitichi mikono mirongo itanu barashika zasaga mu manito bakajya mu nkera amasengesho n'umwuka wera Esitera ari gusaba uburenganzira bwo kubivuga ngo umwuka g'Imana iraza iryo joro umwami hasohorese adasinziriye ngo abantu baza ku babacurabwenge ngo baza kumusomera ibyabaye inkuru zagiye ziba ngo barahasa mwuka wera muje gusinzira haleluya Stefano amutera amabuye ngo yarebye mu ijuru abona umwana w'Imana arahagaze karabwa ati ngo umwana w'Imana ahagaze mu buryo bw'Imana kandi murabizi Yesu agiye mu ijuru Imana arabwenge icara iburyo bwanjye kugeza igihe nzashyira abanzi bawe munsi y'ibirenge ariko itorero ryagize akaga Yesu ntabwo abayicaye bahagaze arihagarariye n'amarembo y'ikuzimu ntacyo atwara abarihagarariye ni baryo basanga karagije akora iki ngo babugire inama bati siko ushinze igiti ugende ubanze ujye kumusaba nurangiza kumusaba uzungu maniki uzajye mu nkera n'umwami wamaniki arabati kuko nibyo ngarihuta mu gitondo arazinduka kuko icyo gitondo yazindutsemo ajya kumusaba ndazabaza mu manike nicyo gitondo iryo joro niryo bagomba kujya mu nkera ya kabiri ngaragenda agera ibwami agiye kumusaba ngo yari yizigiye rwose umwami nawe yaraye adasinzire muri iryo joro ngo barimo baramusomera amakuru bagasoma titire bati habaye igihe kimwe umwami yateye ahanaharahanisha tuhanabwira gushaka bagahindura bati ni uko umugaba w'ingabo runaka yakoze rwose iby'ubutwari yica umwami w'i runaka afata igihugu atuhanabwira gushaka bakongera bagahindura bakavuga ati dore umwami igihe n'iki yatanze yakoze ibirori byiza bishimwa n'abatwara atahe ntangara ushaka abarahindura bati nuko igihe kimwe inkone z'umwami zishatse kumwica umugabo umwe w'umuyuda bita Moridekayi aburira umwami nuko babigenzuye basanga ati naho naho ati naho atukomeza usome tumva ibyo biryoheye ngarasoma aragatagara ati ubundi uwo Moridekayi amaze kuburira umwami ko bagiye kumwica harya hari ikintu yagororewe matireka da nta kintu yagororewe haleluya umva rero uko marayika w'umwami Imana uri ujye urangaje imbere itorero uburyo agenda ameze nk'uringaniye na shitani bavuga ati turabishe turababaje ariko mu murongo wo gutsinda marayika abazamo ikirenge aravuga ngo umuntu uri hanze ninde ntacyo bati ntacyo ariko ubu irembo hano turi ku irembo ntacyo ngo mu gitondo baravuga ngahita avuga ati ngo byageze mu gitondo Hamani yacu baramusomeye kugeza mu gitondo mu rukerera inkuru bazisoma ngo barangira bati ninde uri hanze baravuga barungurutse bati ni Hamani aravuga ati ni mwijire mubwira yinjire agarinjira ubu buryo marayika w'umwami Imana urinda itorero rya Kristo uburyo agiye gutanga ikirenge akagikanereza mu murongo wo gutsinda satani yibwira ngo igiti yagishinze ngaramubwira ngo haleluya aravuga ati Hamani ubundi ati karame nyagasani umwami umuntu umwami akunze kubaha bundi muntu yamugirira ati Hamani yajya kuba afite amafaranga abuze amafaranga yari kuvuga ati yamuha ifeza yari kuvuga ati yamuha icyubahiro yari agifite ariko ngo icyubahiro ntabwo kijya abantu bakunda icyubahiro ntabwo bajya bagera igihe bumva bagifite baba bumva hari ikindi bakeneye ikindi bakeneye ikindi bakeneye niyo mpamvu abantu bagenda bita amazina y'ibikomerezwa kuba umuntu akumva kuba pasiteri ntibimuhagije njyewe ndumva nakitwa Monseigneur onda ati njyewe nzitwa apotre onda ati njyewe nzitwa bishopu onda ati njyewe nzitwa se w'abantu bose batarimo ngeriko njyewe ni agadata utanga ibintu byayavuze ntangije aravuga ati gusa koko umuntu warabivanye n'umwami mu nkera umwami kaza kandi atumiye nanone mu ya kabiri hari undi muntu umwami yakunda kubaha kandi nagiye yakujije mu batware bose
arabwira ati rero harakantu ari nkeneye ubundi ko kugaragara ko ndi nanjye mbese ndi kimwe n'umwana arabwira ati rero mwana umuntu umwana akunze kuba icyambere bafata amafarashi umwami agenda bakayambika kuko umwami iyo batatse ifarashi ye barabona bagafata imyenda y'umwami bakayimwambika nicyo Hamani yaburaga ibindi byose ngo yari abifite ati noneho bakareba umutware ukomeye mu bwami agafata iyo farashi akayitembereza umurwa akajya agenda avuga ati dore umwami akunze kubaha uko bazajya bamugenza yaravuga ati ni njyewe wa mbere bari bubikorere wa mutware unkurikira nawe umwami akunda nyuma yanjye niwe uri bugende anshoreye ndahita namwemeza ko nta n'umunsi yazashyikira ngamaze kubikora atyo umwami aramubwira ati umva Hamani undi ati ndakumva nyagasani ibyo bintu uvuze hatabuzeho na kimwe ubikorere Moridekayi umuyuda wicara ku irembo ry'ubwami marayika abashinze ikirenge haleluya abashinze ikirenge mu butsinzi n'amarembo y'ikuzimu ntacyo arangije ngo arakonja burundu arakonja burundu aba hatabuzeho na kimwe ifarashi z'umwami barazizana barazitaka barazambika kuko umwami yagiye gusohoka arazambaye imyenda y'umwami babahamagaye muri utwari bati bakoma ati banguka ibwami abari abana ba wundi ushaka kubica umuntu bari mu masengesho yuko ejo bundi bazafata inzandiko zanditswe baramuhamagaye agira ati urwanjye rurarangiye rurushe birashize saa yine ageze bagiye kubanza kwica bakurikije abayuda ngo agiye kubona abona wa wundi ugiye kubica yamuhungeye imbere n'amarembo y'ikuzimu niryo jambo itorero rya kirisito itorero apana idini itorero apana y'amakomunote tuvuga itorero ryubaha kirisito kugeza ku gupfa ryari indi twasomye ngo azaryishyira ridafite ikizinga cyangwa umukanyari cyangwa ikintu cyose gisa gityo ngo riba riryera hepfo ku murongo wa 28 biravuga ngo niko abagabo bakwiye gukunda abagore babo ariko uyu munsi bitwa abakristo abagabo badakunda abagore babo bahora bakora amadivorce bahora bite wishe n'undi ninde wamuriganisha amafaranga ninde ufite amakote umugore atazi ninde wagiye mu bubari gusangira n'abandi bagore umugore atabizi akagaruka avuga ngo nzajya mu ijuru ni ukuri nta juru ryanyu n'uwo bafite abita abakirisitu azarimbukana namwe kuko biratubwira ngo uko kirisito yakunze itorero akaryitangira ngo aryeze aryengishije amazi n'ijambo rye aryise adafite ikizaga cyangwa umuhanyari cyangwa ikintu cyose gisa gito niko abagabo bibagiye itorero niko abagabo bari mu itorero rya kirisito bakwiriye gukunda abagore babo nk'imibiri yabo ariko uyu munsi murabanga narebwa abagabo muzagera mu ijuru byo kwande na pasitoro wawe n'undi muyobozi wawe utagira ibyo bintu uzarimbukana nawe kandi barabatanya ngo ntabwo ari umugabo wawe ntabwo ari umugore wawe ugasanga ngo nzakoze amadivorce kubera abanyamadini babeshya bafite abadayimoni benshi baraza bakabashingira abandi babeshye ngo imana ibahaye abagabo iryo torero aramwambika neza Moridekayi yameze nk'uri kurota abana haleluya ngo twasaga n'abarota igihe twavaga mu bunyage igihe twavaga mu butayu ngo twasaga n'abarota ariko ibyo n'ubundi burayi mpamvu kikomeje ahubwo umunsi tuzava mu isi tumeze nk'abarota tuzatusa n'abarota tashye wacu mu ijuru haleluya tuzatahaga ega tuzataha ibyo ni ibiki hanyije afata yakanda barashyize mu ijosi ry'ifarashi urabizi ntabwo iba ari imwe abazozi bari hari nk'izindi nk'ebyiri ziyigaragiye Moridekayi Hamani akagenda avuga dore umwami akunze kubaha ndoko bazajya bamugeza ye baba we mana nyir'ijuru n'isi
biraryoshye gusa biranatangaje ni umunsi tuzagarukana na Kristo mu bwami bw'imyaka igihumbi dukandagize ibirenge kuri Elayono bizaba biryoshye mana yanjye we bizaba biryoshye mana bizaba biryoshye Uwiteka bizaba biryoshye bizaba biryoshye cyama kazaba hari cyama kazaba hari zaba parari ngarutambagize umurwa wose reka ishushanyo tuyigire nka Kigali amuvana mu gasyata karuruma amuzamuka n'umuhima wose nimurebe uko umwami akunze kuba ngo bazaze bamugenza kuri plato hejuru kwa muganga gukata ku mujyi wa Kigali kumanukana ikiyovu kata hasi kwa ruru zamukana kimihurura na Kacyiru nebera yose aba udore uko umwami akunze kuba ko bazajya bamugenza wewe ngo umujya urangije akaruka gutanga raporo aravuga ati bya ntabikoze byose ngataha yasezwe ageze iwe aravuga ati wa muntu twasize tumana iki giti buze ibintu bibayeho ndamutambagije yahoze abaye nk'ibisuza byakubiswe n'umuriro ye baba we umugore aramubwira ati reka kubwira umugabo wanjye guhanure uwo mugabo niba ari umuyuda no kumupfira imbere uzahagwa kandi yaramuhanuriye yarahagwe koko nimugoroba agiye mu nkera afite igisirani we ubanza kuryaramiraga inzoga ntigende ubanza umwamikazi yari yarateguriye bitara ntabwo byagenda ariko imana umwuka wera ubanza n'abantu b'imana ahesiteri uburenganzira amuha uburenganzira umwuka wera aha uburenganzira esiteri muri iyo nkera umwami atari ko mugare wanjye esiteri y'inkera ya kabiri wongeye kudutumiramo n'icyo ushaka nsaba niho cyaba ari icyo cy'igihugu nyoboye ndakiguha ndarangije umwami kazi gapfuka imbere y'umwami aramubwira ati icyo gusaba ni aka gahanga kanjye umwami ati gute ninde haravuga ati ni uwo nguwo muri kumwe uwo nguwo yavuze akazica abayuda bose yarashyize n'isitarando mu bubiko bw'umwami kugira ngo atwice turimbure burya nanjye ni umuyuda ye baba we ati none musabye agahanga kanjye musabye agahanga kanjye na kabene wacu mwami bose turabona aravuga ati ngo umwami arazengerera uburakari burazamuka ngo kwihangana arasohoka ajya muri jaride arabanza ayitambagiramo ayitambagiramo uburanga arebe ko uburakari bwagira umurongo ngo yinjiye asanga baradeka Hamani nawe yirukase ajya ku gisasiro cy'umwamikazi yamwikubise imbere ati nange mbabarira ati sabira umwami mbabazi atagice atanze umutwe umwami ngo yinjire asanga Hamani ari ku gisasiro cy'umwami umwami aravuga ati mana yanjye we ese koko none hagiye gufatira n'umwamikazi ku ngufu imbere yanjye ngo bahita bamufunga igitambara mu maso imvune yari yaravuga ati reka yari yashinze n'igiti cyo kujya kumanikaho Moridekayi mu rugo ati mugende ngo aricyo gushyira n'amarembo y'ikuzimu ntacyo azatwara itorero ejo nashaka kukubwira n'amarembo y'ikuzimu ntacyo azatwara itorero satani n'abadayimoni be n'ingabo ze n'intwaro ze byose yabyerekeza ku itorero nyirikicyo ntagire icyo abitwara yesu nyir'itorero yaravuze ngo nzubaka itorero ryanjye ku rukuta n'amarembo y'ikuzimu ntacyo azaritwara niba uri umunyetorero humurika niba uri umunyetorero ry'ijuru ryo ye petero ahugura ari kumva ryarindi riri mu ijambo ry'imana ryarindi riri abigishwa ba yesu nyakuri humurika imiyaga yose n'imiraba iri guhuha ibihutera byose ukundi n'ibinyoma n'ibihuha humura yubatse ku rutare jya umenya ngo nanjye ndi urugingo rw'itorero rwubatse ku rutare amarembo y'ikuzimu ntazashobora ariko se uri umunyetorero rya kirisito ryubatse ku rutare iryo yesu yabwiye petero ngo ni ukuri twise petero kubera yuko inyama n'amaraso bitaguhishura iyo ndiwe
ahubwo ni data w'umwijuru ubishatse agufitemo icyizere agufitiye icyizere iyo gituma kumvishuriye nanjye nzubaka itorero kuri urwo rutare marembo y'ikuzimu ntazabishobora wubatse ku rutare uri umunyetoro ubundi wowe turacyaye ngaya ya makominote tuba twivugira aha ngaha njyewe nsengera aha n'aha nanjye nsengera aha n'aha nanjye nsengera aha n'aha mu itorero ry'imana itorero rya kirisito reka kubwire rero ndangize ndarangije reka kubwire ngo iby'isi n'iby'ijuru biratandukanye unyumve cyane iryo jambo ndangirije ubu iteka iyo abantu bo mu isi barwana igihugu kirwana n'ikindi umuntu arwana n'undi iyo abirwana kumwica iyo amwishe uwishwe aba aneshejwe uwishe akaba anesheje nuko iby'isi bimeze noneho iby'ijuru rero buryo bitandukanye iby'ijuru twebwe tuneshe iyo dupfuye uwo turwanije urwanije amategeko yacu adahura n'ayandi mahanga akayarwanya kuko muradekayi ariko hamani yari igiye kubikora ubu ngubu hose nk'ibyo ahubwo ubu ngubu iyo ukiranutse ukageza ku gupfa ubunesheje ubunesheje wakurwanyaga ubu munesheje kuko atagukuye mu byimbo kuko atakubwiye ngo agutere ubwoba ukure ibirenge mu ijambo ry'imana ubu uhanaguwe mu gitabo cy'ubugingo ubu utakuwe ku rutare urumva aguteye ubwo ariko iyo ubwo bwoba ubushize kuko umukiranutsi ashyira ubwoba nk'intare umunyabyaha agahugara umwirukanye iyo bushize akakugeza ku rupfu ugakiranuka kugeramo ubu umunesheje ubu umunesheje wapfuye ubu unesheje w'isi niyo mpamvu he ukomeje hamwe twasomye muri Matayo ngo Yesu amaze kubwira Petero ko azubaka itorero kuri urwo rutare kandi ko atari uw'ibyihishuriye ariko imana y'umwijuru imuhishuriye yageze hirya amubwira ati tugiye rusange bagiye kuvuga iby'inzira y'umusaraba nzagerayo abayuda abatambyi abafarisayo n'abanditsi bazafata abantu bitabagire nabi bagorera ibindi byose mfe nzuke ngo Petero amwihererana yarabwira ati biragatsinda ibyo ntibizakubeho Yesu arabwira ati subira inyuma yanjye Satani kuko umbereye umutego urabuza gupfa kandi ngiye kunesha nesha ari uko mpfuye nesha ari uko nesheje nesha ari uko mpfuye arabwira ati subira inyuma yawe njye Satani umbereye ikigusha njye ibintu byanzanye niko rero nabe iyo barwanya kuva mu ijambo iyo barwanya ngo bubahe amategeko y'abasuzugura Imana barayakandagira kugeza igihe ubiciye bakaba barakunesheje haleluya bakaba barakunesheje twaherutse kwiga ijambo rivuga ngo ntibakunde amagara yabo ntibagara gupfa nibyo bizanesha shitani uri mu itorero ubundi wumva uri umunyetorero rya rindi ryubatse ku rutare amarembo y'ikuzimu adashobora gushobora uri mu itorero rimwe rizagenda ridafite ikizinga cyangwa umuhanyari cyangwa ikintu cyose gisa gityo ahubwo rizaba ari iryera Imana yo mwijuru gufasha Imana yo mwijuru kugira neza iyo muri bikuremerera reka kuba umukristo wo muri kominote runaka bubukristo wa kristo bubunyetorero rizanesheje shitani kudakunda amagara ntibyagire umupfa ntacyo byaba marembo y'ikuzimu Pawulo yaravuze ngo natwe abariho duhindurwe isi zikora uko ishaka izabona amategeko yayo yo gusuzugura Imana tuzayihakanira kandi abanesha abapfuye bazanesha ariko Yesu azahagarara ku bicu hari abandi bakimwubaha bari mu isi bari muri izo kondisiyo zo kutemera amategeko y'amahanga avuze Imana rizamuke ritumvishije urwo rugurupfu ariko rizaba rimeze nk'iryapfuye kuko kondisiyo rizaba ririmo ibyo byose nazo rizaba ririho urupfu niyo mpamvu yari Imana yamujyanye adapfuye ni uko yagiye kuburana n'umwami umwami ashobora kumuca umutwe aravuga ngo wihaze sha wemeye gupfa umwami aguciye umutwe nanjye kumuha nzakujyana mu ijuru udapfuye n'ubundi n'uwo ari urupfu wararubonye igihe wahagarara imbere y'umwami
nokitoro zata bijuru zabari mese imana mujuru kugira neza haleluya imana mujuru gufashe ubu munyetorero ryubaha Kristo rimugandukira batavuga bati fuka butinda fuka kubintu byo gusuzugura imana wowe tegeko risuzugura imana ntabwo umunyetorero ryuba imana mujuru kugira neza imana mujuru bafashe imana mujuru barege nari ngusabye ngese koko wumvura umunyetorero mu mutima wawe wumvura umunyetorero mu mutima wawe mu byo ukora mu byo uvuga aho ukorera aho ukorera abo ukoresha abo ukorera ukusenga ubana mu murimo wawe tu murimo w'Imana wumva neza neza uri umunyetorero mwuka w'Imana ajya gusura akakuganiza ko wati humura komera umwami wacu yanesheje isi Imana mujye bagira neza ndagira gusengera Imana wiyambura ibintu byose bituma utari umunyetorero bituma witwa umunyetorero ry'iwanyu muri komunite y'iwanyu ariko ukaba utari umunyetorero wa Kristo wubatse ibintu byose iyo bijura hindagana ibintu byose iyo bibaye uti ijambo ry'Imana ukajya kwikiza ugakora ibyaha ukagira ute reka mubwire ntabwo wabyawe n'Imana akora icyaha kuko imbuto y'Imana ibiri muri we imubuza gukora icyaha Imana ikugire neza uyu munsi misubire mu isuzume ibigutandukanya no kubakwa ku rutare no kubunyetoro rya Kristo ibishize byose ukabihindamo ibintu byose ugasanga wagutumiye ibintu byose ugasanga wavuze ibintu byose ugasanga wakoze nyatore aravuga ati hari abagoko bwatataniye mu isi bufite amategeko adahura n'aya mahanga nta mipamvu ubundi kuri shitani ntacyo tumumariye ntacyo tumariye shitani rwose iyo turwanije abasambanyi bakabireka abahombye ntacyo tumariye shitani ku mategeko yacu n'agahura n'ayandi mahanga iyo turwanije uwacuruzaga akabari iyo tumubwirije agakizwa iyo yongera gucuruza akabari abapfira aho ngaho baragabanyuka satani aje tumumarije amategeko yacu ntahura n'aya mahanga Mana mwijuru wagire neza uyu munsi nakwifurizaga kuba umunyetorero itorero ryari ryubatse ku rutara bari bwikuzimu atazagira icyo atwara rya torero ryejejwe ridafite ikizinga cyangwa umuhanyari ryose azatwara ridafite ikizinga cyangwa umuhanyari cyangwa ikintu cyose gisanzwe ari iryera mutima w'Imana maso y'Imana rero umutima wawe n'ibyifurizo umutima wawe uhora wifuza agasanga wifuza iteka kuzajya mu ijuru atari gupfa kubivuga gusa aho guharanira kubigeraho nk'uko Imana akagufasha Mana mwijuru kugira neza ndajya gusengera Imana ndajya kwigikira Imana ndajya guhendahenda Imana ubu munyetorero ryo mu ijuru itorero rya Kristo rimwe rigira ibibazo Kristo agahagarara agahaguruka agahagarara Imana kugira neza dusenge Imana mwami nadushoboza tuzongera kuduha umwanya tuzagaruka tukomeze tubaganiriza amagambo y'Imana Mana bagire neza mujye mugerageza kwikirana ijambo ry'Imana kwizera kugashwa no kumva utabonye kwe utabonye umwanya turabwira bene data bari hirya no hino bari bitorero mujye mugerageza kugura amayitedeta gigabayiti mwereke abantu muturage mwereke abo mubana bakurikirana ijambo ry'Imana icyo cyatuje mugenda mutatana hirya no hino mu mahanga niba mugikomeje ijambo ry'Imana mugikomeje kwirinda mugikomeje gutinya icyari gisa nacyo mugikomeje kwera no kwezwa mujye mufasha n'abandi muture nyamba muri ayo mahanga bumve ijambo ry'Imana mujye mujye kumenya ko ntatwe tuba twaguze amayinite aya ma interineti kugira ngo tubageze ijambo ry'Imana nta yindi nyungu inyungu ni uko wakizwa ukamenya Yesu kakuba bari n'ibyaha ukarinda agakiza tukazagera mu ijuru tukazandikwa amakamba meze ukiranutsi bazahabwa abahindurayo benshi ku kiranutsi Imana ikugire neza Mana data wa twese uri mu ijuru mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu ndagushimye ugize neza ngushimye yuko watagiranye nanjye ubwo nagusabaga ngo ufashe mu ijambo ryawe ugiye kuganiriza
abakurikiranye urubuga ndagushimye rero kufashije ariko senge yabangurikiranye bose senge y'abantu bawe baba bafite icyifuzo mitima cyo kuba abanyetorero rya Kristo atari abanyetorero ba kominote runaka ndabasengeye ngo umwuka wera bibashoboze ndabasengeye ngo umwuka wera basure mu nzozi no mu iyerekwa rya nijoro bashyizeho kubarira iyabo ubigishe ugifite ikimenyetso ku byo wabigishije kugira ngo imigambi itagutunganira iri muri buyigamburuze nabo bahinduye abanyetorero bihana ibyaha abasinzi babireke abasambanyi babireke abajura babireke abibone babireke witeka imana abanyeshe n'abanyamushinya babireke dadaha byose byanduje imitima yabo babireke amaraso ya Kristo Yesu abeze witeka imana abarebe n'amaraso babareho gukiranuka kandi satani yababonaho ntacyo azongera kubarega imbere yawe urakoze witeka imana nyirigabo urakoze byiringiro bizima urakoze bitanga bugingo gaha ijambo ryawe urishorere kandi uritere imitima y'abantu bawe urimeze gera imbuto nyinshi kandi imbuto z'ijambo ryawe zigumeho urakoze ugomba gusenga no kwinyiga kwanjye urakoze byiringiro bizima nagushima kuba byose ukoze mu izina rya Kristo Yesu shimye imana data wa twese uri mu ijuru amen. Oh,
Allez, la musique.